Opposé, d'abord SG, Paris, d'abord Président Wanjana, Médio Tigali, d'abord Yosi, Zébus Moteka, Tukumano, Zébus Yuanze, Badiwa, Tumé, Chimurani, Machimbe, et pour le Mania, Matujene, et nous sommes dans le chimérero,
Nós ainda não olhamos aí. Porque a comissão é, vai dizer ao deputado, mas o mesmo quanto a dizer, o mundo é o plano, mas a droga é o Ariko wa umubeshya hari igihe
aprofita ko abesha ari guhagabura bo munyongozi kubera ko bitahawe bitagezwe mu baturage cyangwa abaturage babahana uwo muntu rero wabeshye yatsinze kugororwa rwa mbere wa wundi warenganye niyo uzajya mu rukiko rw'ikirenga azahora akomeza arenganwa kubera ko byabereye ubu byabaye mu mahoteli cyangwa se n'abayobozi agaca urubanza yicaye muru cyangwa agafungwa ikintu cyose cy'umuturage wicaye muru kubera raporo wahawe na buyobo ikibazo cyaba kikugezeho ugahita uhamagara gitifu w'umurenge cyangwa deya agahita ahamagara gitifu w'umurenge buri wese agakora raporo bahererekanya bayiguha hatageze ujya kureba ikibazo icyo gihe raporo umuhaye si iyawe disitirigiti wavanye ku rwego rwo hasi ukazamuka ibiriza ntabwo ari utuba duke mu bibazo rero ndagira ngo nshimire umwanya ribu yatekereje kugira ngo babivuze twasaba yuko kuko ubu ngubu twagezeho ni abayobozi na elite ni abantu basobanutse bajijutse bari mu nzego uyu mwanya rero mbere y'umujyi wa kigali kugeza abajyanama ubushobozi bufite umujyi wa kigali ufite nimutegure ibiganiro nk'ibi ngibi bijya ku baturage kuko twe twabyumvise tungana gutya buri muntu wese mu rwego ariho agatanga ikiganiro nk'iki ngiki tugakoresha inzego za ribu zitwegereye tugakoresha inzego z'ubutabera zihari zitwegereye bagatanga ibiganiro twashobora kuba ari cyo twongerera umubiri w'abaturage bacu kandi nabyo tubikore mu gihe kitarenze ukwezi kumwe ibiganiro bizaba byabaye mu baturage tubaza gukurikirana implementation yabyo ya RSG kugira ngo ibiganiro mwakoze ku rwego rwa buri ntara bigende bigere ku baturage kuko nibo byarebaga aha ngaha twabiganira ku rwego kuri strategi ariko tubimane tugeze ku rwego rw'abaturage ngira ngo ikindi ngira ngo nsabe kuri uyu munsi ni ukugira ngo dukemure ibibazo mu buryo bw'ubufatanye byavuzweho igitekerezo ntibimeze ni cyiza kugeza abaturage serivisi ijyanye n'inzego zinyuranye kuba mwarakiriye ibibazo muri icyo gihe ni iby'icyo gihe n'abashoboye kuboneka ariko n'ubundi dukomeze twakira ibibazo by'abaturage kandi tubishakire ibisubizo kandi noneho mu gukemura ikibazo tugikore nka one stop center muri iyi cyashatse kuvuga kuva kare joint teams zishinzwe ikibazo nuko iyo ugiye ku kibazo buri wese mu nshingano ze umuturage akajya aho ari buri kandi ntabwo bigoranye ntabwo ukwiye kujya ku rwego rwo gukemura ibibazo by'abaturage uri meya uri gavana uri minisita utafite izo nzego zindi kugira ngo buri wese akore inshingano ze kandi nanone nubwo byize gukomozwaho ikibazo niba tucyakiriye kigomba gukemura ntabwo tugomba kuvuga ngo ikibazo ntabwo kiri mu nshingano zanjye kuko umuturage wagannye ikibazo ntabwo kiri mu nshingano zawe ujye uzirikana ko akazi wakishe niba ikibazo kitari mu nshingano zawe wuzi ugifite mu nshingano ze kandi umuturage si cyo ugomba gusiragira niba ufite ubushobozi kugira ngo uzibe na mubura ufata akaboko bati waje ku biro bitari byo ibiro bigomba ikibazo cyawe ni ibindi kandi waba uri muri bya biro kuko wahaye umuturage keya ahubwo ikibazo cy'umuturage gikemure gikemutse kirangiye aho kugira ngo umuturage wasiragizwe ahubwo twabahererekanye ariko tugamije gukemura ikibazo hanyuma kandi muri iyo mikorere ya one stop center yo gukemura ibibazo by'abaturage no gushyiraho igihe mu minsi ishize twasabye mu mujyi wa kigali tubaza kuza muri inspection muri ino minsi yo kureba igihe bagenera itangwa rya serivisi mbere yuko hajya n'abandi babwizamo tubabanza tubyikorere natwe mu rwego rwa local government dufatanyije n'izindi nzego turebe savisi cata itanga abaturage bakira ibibazo byabo mu bikemura kujya mu kihe gihe noneho n'abatabikora mu buryo bukwiriye nabo babe babibazo hanyuma nanone ikindi tugomba gushyira imbere ni ugukemura ibibazo by'umuturage kugeza igihe kirangiye no kumuha inyandiko noneho n'abakira umuturage bakamubaza inyandiko y'urwego yaraturutse kubona umuturage we aratuka mu gitondo akajya kuri minisiteri
amenye kuri ministeri kuba kirimo ikibazo ari kuri ministeri amenye kuri ribu kuba kirimo ikibazo ari kuri ribu ariko ukemura ikibazo akwiye no guha umuturage urwanya ngo umubwire ikibazo uko cyakemutse kugira ngo n'umwambagire ubutsi ko wabonye meya ikibazo cyawe yagikozeho iki urwandiko abantu ufite ubuntu kuko nujya gutangira ikibazo bundi bushya biri buze kukugora ndavuga nawe urugero rwose ngira ngo visi meya Martine ejo hari ikibazo cy'umuturage twakurikirana namubazaga umuturage akakubwira ukumva warabara ari hasi ntabwo ndabaza ndakurikirana ugasanga umuturage ikibazo baragikemuye mu buryo n'urugero rwose kugira ngo umuntu bavuge ngo bagiye kumwubakira aha ariko tugiye ndashaka kumwubakira muri Nyarugenge so ikibazo ufite nawe wakubakira cyangwa ikibazo uri kudafite aho utaha niba ari bari kibazishije baguhaye inzu bayikodesheje bagiye no kubakira niba utabibaza muri Nyarugenge sinzabyemera kandi waje gusaba umuntu aho utaha ubundi umuntu aba afite aho akomoka yarahavuye akazajya mu mujyi wa kigali afite serivisi yagiye ahabwa yahawe inzu imwe yahawe isambu yahawe ikindi yagera mu mujyi akaza ari mushyashya wasura muri mu mateka ye ugasasanga aho akomoka ibyo bintu bifite ariko mu mujyi icyo kuko ntacyo afite wamukutse igihari ariho ufite ibintu niba wiyemeje ko mu mujyi urabaho nk'uko nawe waza mu mujyi bagakodesha bagashaka ubuzima nabyo ntibikunda ariko ikosa tuba twakoze ni ukudakemura ikibazo ngo tumenyeshe izo nzego zombi tunakorane nazo niba ari aho yakomotse niba ari aho atuye niba ari aho agenda niba ari aho yageze ubuze iki kintu kimwe na hano zo gusenda ngo ukemure ikibazo cy'uwo muturage rwose utanga amakuru noneho ni umufata n'umwanzuro munawumwandikiye ibyo kumenya ariko ibyo byose tugomba kuzirikana byose ni uko ko byagusura umuturage ku isonga uriya muturage yaba umunyamanyana yaba umunyakuri yaba iki ni umuturage wacu kuko aragenda aburane ajya muri izo manza azenguruke ahinduke umukene afite umugore afite abana afite ibyo abatunze bagomba kubona ibyo barya nitutamufasha muri urwo rugendo bizarangira n'ubundi tugomba kumufasha mu mibereho ye nayo mbero hari ubishinzwe niba barebaga ku bijyanye n'imitumize na infrastructure ngo byarebaga visi meya umwe ariko naravuga ageze mu rwego rwo gukina ubutegetsi cyo kurya n'abantu badafite ibyo barya baryamye mu muhanda hari undi ubishinzwe ugomba kumufasha kubona uko abaho kubona ibyaro no kubona abatanga mu yandi magambo umuturage uko yamaze kose ni umuturage wacu kuko mu buyobore harimo gukora neza harimo gukora nabi ariko ugomba kurangira wa muturage yabonye yakemurirwa ikibazo gituma we nabi bashobora kuba babaho neza turasabwa rero gukomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo twiremo umuco wo kumenya guherekeza umuturage kugeza igihe ikibazo cye gikemutse kandi umuco wo gukorera hamwe ugakomeza kuba ari wo uturanga hanyuma ntitugakire ibibazo hejuru kuko tubica hejuru niko bizagaruka n'undi bifite uburemere kandi bikongera bigatuma hari abantu rimwe na rimwe mu kwakira ibibazo by'abaturage bataba benshi ntutega mu matwi umuturage nko mu mwanya yatangira kuvuga ntabyumvise kandi ntacyo aravuga hari n'igihe ubwatsi bwihuta se ariko umuturage niwe uri bubanza muri kino cy'umweru gishize twafashe umwanzuro w'uko inama ziba mu gitondo zigomba kuvaho abaturage bakaza gusaba serivisi zabo tukabakira niba dushaka gukora management bwite tubikoze nimugoroba ntacyo byaba bitwara aho kugira ngo abaturage baze mu gitondo buri mu nama ba management inama ya management wese nimugoroba byabatwara abaturage bakaza kugira ngo ni buri mu nama ngo ya jobu nta zina jobu kimwe umuntu akagaragaza uw'umurenge akaza uw'ubutaka akaza rwose ngo muri jobu mugahera saa moya mugahera saa sita mwaba uwe mukajya muri poze mwaba muri poze
usanga gutorera cyangwa gukunda cyuko imikozi iri kugoroba hari uwabahana tubanze tumutore serivisi ntubone n'abaturage ufite ujye muri za nama nimushaka kugeza saa sita z'ijoro bashinzwe umutekano baba bagiye umutekano mu nshingano zabo z'umutekano mugerageze umuturage nk'uko tubanze niwe dushyira imbere kandi byashoboka ngira ngo muribu yavuze ko bakira ibibazo rimwe na rimwe bitakwiye kuba bijya muri ribu biraturuka ku bumenyi buke bafite biraturuka ko abaturage babagirira icyizere bazwi nabo babona igisubizo kuko ibibazo bitoya bisanzwe by'imibereho n'imibanire hagati y'abantu byakomeje kuba bikemurwa n'inzego z'ibanze mu buryo bwa administrative noneho ribu ikabona ibibazo byaba bindi biremereye birimo bishobora kuba byavamo ibyaha muri kirimi hanyuma tujye kwinjira mu mpera z'umwaka asanga uwahawe ibyaha ibyaha by'ubusinzi ubugizi bwa nabi ubujura kwita no gukomeretsa n'ibindi n'ibyo byakomeje kuvugwa aha ngaha by'uburiganya nyakubahwa yasigi mamaze iminsi hari uburiganya kuri za telefone abaturage amafaranga akagenda akayoba akagaruzwa n'ibindi ibyo byose nitutigisha abaturage hari abandi barimo kwikoza nibo babaruzwa akore tugende tumaze iminsi duhanganye ikibazo cy'ibyabarezi ibyabarezi byagiye mu baturage biragenda abaturage bakajya bashyiramo amafaranga n'umutima wazo ariyo gushyiramo inzuki nziza zikajyamo bakaza bakanaga mu biceri abana ababyeyi bavuye muri vup abana bakabatwara amafaranga kanaga muri iyo saruku uwo gishyiraho akaza byamara kuzura akaza gato bagatwara akagenda hakaba hari n'utsinda hari n'abana bajya no kubikina ngo babone amatara yaka buriya kuko yaka akanaga bigikoroto yakurya ngo akanaga bigikoroto akaba amasinda y'ibikoroto by'igihumbi y'iby'ababyeyi ku buryo n'abana bari batangiye kujya bajya gusarura nk'imyaka mu murima akajya kuyigurisha babone ibyo kujya gukinisha hari n'abagabo bajya gukina ari abavandimwe mu mihene yagurishije agataha na n'ubu nta n'igicucu basigaranye ariko ibyo bikaba mu baturage akaba uruhagurwa ngo mvuge muri iki kintu cye abaturage bashyira amafaranga hari abatsinda tubona buri muturage wanjye wabonye miliyoni urimo kubaka kubera ko yatsinze muri uriya mukino umuyobozi urabona ntabimenye umuyobozi w'urwego rwa iperereza ntabibone umuyobozi ushinzwe umutekano ntabibone abantu bagatura ku mafaranga kuko bamaze gufata ibiryo abarezi bigera ku bihumbi bitatu hirya no hino mu gihugu wari n'ababihishe barimo gukurikirana kugira ngo bishake kandi abo ngabo babishyizeho nta byangombwa bafite nta bubahirije amategeko nta sisiteme yo gukurikirana ihari ntabwo abaturage amafaranga yabashyizeho ni uguteka hariya bagashyiramo akaza agatwara bagateka hariya bagashyiramo akaza bagatwara ibyo byose nabyo biri mu miryango nyuma yaho kuza kwakira ibibazo by'abarwayi n'abafurigo yagurishije ihene ntagahane amafaranga baza gusanga harimo abajura bagiye kwiba ibitoki kugira ngo babone amafaranga yo kujya gukina usanga ribu iri kwakira ibibazo uruhuri kandi biturutse mu burangare bw'inzego zikwiye kuba zigisha abaturage no kubafasha kugira ngo babeho neza nagera ngo nshime ko umwanya wabaye hanyuma ribu gitangira ntabwo abantu bari bayizi habayeho ibikorwa byo kwimenyekanisha twafatanyije mu rwego rw'intara no mu turere ribu yabonye umwenda yawufite yambara umwenda kujya aho ribu yaba arimo asaba abona ko ari byo ashinzwe ariko nanone ni ugukomeza gusobanurira abaturage ibishyizwa ribu ni ibi ngibi ibijya mu buvuzi ni ibi ibijya mu nzego z'ibanze ni ibi abaturage bakamenyeshwa kugira ngo bamenye badatinda bajya aho batagomba kujya kuko ashobora no gutinda yagiye ku rwego atabonye kujya mu bikaro bitwaye ibihumbi ijana mu gutanga serivisi bayobozi muri hano tujye tuzirikana ko iyo dutanga serivisi mbi bitera igihombo kuko twagombye kuba duha serivisi niba hari umuntu ufite ideni muri banki ugomba kujya kugurisha isambu cyangwa se ikibanza cyo kujya ngo yishyure banki ukatinda kumuha ibyangombwa gusa asaba ikageza aho umutereza cyane unarebye umuhombeje burundu umwana ugomba kujya mu ishuri washaka icyangombwa utakibonye ishuri akarimo yafite sikorashipu hari ibintu byinshi ushobora guhombya umuntu kandi ukaba umuhombeje ubuzima bwe bwose
Sudah berasa aku justru barang aku boleh jawab tu lagi. Kena tu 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 inama yaduhuza nari mukuru w'igihugu tukareba guhabwa n'umusaruro uki muri bya bibazo byabonetse ariko noneho izi nama zimaze kuba zari kuvuga ku turere n'imirenge tudesantralize ruzadufashe mu kujya kubona ibindi bibazo biri hasi nabyo bikemuke bive mu nzira ku bijyanye no gusambanya abana ndetse n'abangavu n'ibindi byaganiriweho byasaba uruhare rw'ababyeyi ababyeyi bacu byari bafite inshingano yo kuganira n'abana babo bagira inshuti baha umwanya kubatega amatwi ntabwo bikwiye kurangira kugurira abana amashuri ndetse kumarana n'abeshi urabona ko ukuze bifite abana ntabwo bihagije kuba umwana derivari gusa ntabwo bihagije kuba umwana amafaranga y'ishuri biranakwiye kumugira inshuti kuganira nawe ukamubwiza ukuri ukamwereka ibibazo biriho mu buzima hirya no hino ukamwereka ingero zihari hirya no hino mu miryango z'abana bafite ibibazo nk'ibyo ngibyo akakugira inshuti akakugira umwizerwa akaba yakwisangaho akakubwira amakuru ye neza kuko abana benshi bajya kubwira amakuru y'ababasambanyije cyangwa se ababateye inda ari uko inda yagaragaye cyangwa atangiye kubona ko ubundi bizagaragara ikindi nanone nta mishyikirano nta remediation igomba kuba mu bikorwa byo kwangiza abana ntayo kuko ni icyaha cyiza ndengakamere gikwiye kuba gihabirwa mu buryo bwacu ariko umuryango nyarwanda ufite inshingano kuri iki kibazo abo bana bava mu ngo bajya ku mashuri aho banyura mu mihanda hari abayobozi batwara ku magare hari abamotari batwara ku magare hari abatagisi batwara hari za butike zihari hari ibintu byinshi umwana uri mu ngendo kuva ku ishuri kugera mu rugo cyangwa se kuva mu rugo ajya aho ajya ahura nabyo birushaho abo bose ariko bavuga ko bafite mu nshingano rero mu bukangurambaga ntabwo tujya kujya gukangurira abana b'abakobwa gusa tujya kujya dukangurira abagabo tugakangurira abasore tugakangurira abantu twavuga ngo bari mu batumye icyo cyaha gikomeza kubaho nubwo bazi ingaruka zacyo ariko nanone no kuri perevansiyo umuntu wo gukumira twagomba gufata uwo mwanya kugira ngo izo kategori ziri mu rwanda bashobora gutuma ibyo byaha bikomeza kubaho tukababwira ingorane bafite ushobora kuba wibereye umuyobozi hano mu mujyi wa kigali kuko utwara umwana w'umukobwa ugeza ku ishuri ukamugarura bikaguha kumva ko ufite uburenganzira bwo gukoresha ibyo ushaka ariko ejo hejuru nk'ubu uzafatwa ufungwe n'ibyo umuyobozi bivuga ushobora kuba umumotari ukabigira ngo ushobora kuba ufite butike abana baza kugura amavuta n'iki bagasobanukirwa ko icyo cyaha gifite ingaruka zikomeye kugira ngo tugomba kubifatanya hanyuma abana bacu tukabarinda ko ni abana b'igihugu kandi ejo heza h'igihugu kuko bazaba dufite ababyeyi bashobora kubyarira igihugu kugira ngo dukomeze kuzabaho ubuzima buri imbere uyu munsi rero kugira ngo tubashimire umusanzu mwaduhaye dufasha gukemura ibibazo byo mu nzego z'ibanze kugira ngo twese hamwe nanone dufatanyije n'izi mbaraga zashyizwe hamwe tuzashobore kuba umwaka utaha dufite ibindi bikorwa birushijeho gukorwa neza byagezweho kugira ngo kuri uyu mwanya mfate umwanya wo gusoza neza iki gikorwa mwatangiye mu ntara y'uburengerazuba kikazenguruka intara zose akaba ari we ifatizo mu gukumira no kurwanya ibyaha ndetse no kunoza serivisi no kurwanya ruswa n'akarengane mu gihugu cyacu turabashimiye kandi turabifuza ubufatanye tugira ubufatanye inzego z'ibanze abayobozi bari hano bose bose bafite mu nshingano ze mumare inama umwanzuro dufashe nuko muri ukwezi kwa cumi na kumwe tugiye gutangira haba izindi nama zegereye abaturage tutaguma tuganirira mu cyumba kandi abo tubwira barebwa n'ibindi twaganira aha ngaha ni abaturage ku buryo tuzayibona mu makuru tuzayibona mu nyandiko tuzayibona ndetse no ku burawuni ndagira ngo mbashimire bifurije kujya umunsi mwiza kandi abantu bose bari hano bafite akazi kabo bakora kandi private sector social organization abayobozi b'amadini n'amatorero kuba bashoboye guhagarika imibare bikaza hano nibyo ariko ni mwebwe nanone mufite imbaraga mu gukumira